byose byatangiye Shema na Batamurize bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamurize baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Sembaruvuke aya mazinga y'ivumba ari mu musatsi wawe nkuje kunkura mu mutwe nyiranda use ni ibiki havariko cyangwa urashaka munana yego ko baruvuke kirayo ni mvuvuzi zamurwa no kwishima mu musatsi n'ukuri oh mbega ukuntu sa ntabwo bikubereye kutitaho mba nkuruga cyakore kuko umutima wanje usa noneho wahunga dore amazinga aho gerageza umise mu mutwe nta mpamvu yo kubusurya ubu koko abakubona bavuga kuri umugabo utaha mu rugo koko cyana amazi yawe Chazo fiti sicho kutoka. Hani mjiro fiti. Rumva. Igizayo rwose. Ariko wacururu tukazana umwuka mwiza mu muryango. Churuka se churuka. Dore warwanyije urukundo rw'abana rurakunanira. Rureke rusagara. Wari umugore nishakiye uvuga utyo koko. Sibwo nimfa ntimuzabaga ikimasa mukishimana n'abanyamuhumuro. Oh. Ariko ntukavuga utyo mbaruke. Warankamiye sinakwishimira urupfu rwawe nawe urabizi. Ikibazo ngira kuri wowe gusa. Nuko haraho udashyira mukuri. Ukangana nta mpamvu aho ntidutekereza kimwe pe sinatekereza kimwe nawe dora aho rigeze ariko nta mpfu inokira koko ubwo kandi wumva utekereza neza usekera banze nk'igitambamuka none se mbaruke ko ari byo nkubwira ko nta mpamvu yo kurakara ni yahuze inzoga kugeza aho uzarwara mu nda koko umuntu azanywa n'urukundo mu muryango wawe abo mwanzi gute koko uyu mukazana wacu Batamurize umunenga wiki ngira koko umunsi abanyamuhumuro baje we bagakora inama bakwigiriye ukumva bagutaye kwa kajwiga nibwo uzumva yewe mbaruke ikizantera kivuye kwa Shema wanje na Batamurize kizanyice rwose urwo rupfunda rwemeye agarafanda rwemeye ndarwemeye pe urumva ibyo uvuga icyo nkusabye gusa ni kimwe unteza amatwi ndakumva mugabo wawe sinzigire mbone iyo ngirwa mukazana ihimahima ngurazi wanje reka sigaho iyo simvugo y'umubyeyi sinkaba umubyeyi w'umunyamuhumuro aha ahubwo nabonye uturuka kwa Shemeju ngira ngo wavuye kwizimusabana n'umukazana uzaba uduhekeye mu minsi iri imbere none uratekereza kumuheza nyiranda ndizera ko icyo nakubwiye ariko wagishyize mu mutwe sinzabone Batamurize arenga irembo ryanjye uranyinjira mu nzu uzajye umusanga iwe simbushije urumva yewe mbaruke mugabo wanjye niba utegereje ko nzaheza umwana mu muryango ibyo byo ntabyo uzabona ahubwo mugize impungenge nabasugire impungenge kwa Shemeje warugiye gukora iki nizere ko utagiye guhungabanya umutuzo w'abana byaba ari ubukunguzi mfara bose kuki batubahiriza uwanjye ubwo surashaka kuki batubahiriza uwangira ndashaka kuva ko nari njyanywe no kwiyamakira cyohe icyohe icyohe ni wese ushyigikiye ko bira biradiyo byo bitampa agaciro birare bihogera bimbuza kuguhika yaducetse bihagije atari wowe se washoshobekanye agashoferi ngo nihe uteshema ariko byari ngombwa ko tuhagera kare ese kutambwiye ko twarahisemo kuruhukira hano urabivuga iki sha ntako bisa sheri ntambutse hanze aratwinjira numva utunyoni turirimba numva tunyukije byinshi naho umuyaga avugirizaga mu mashami y'ibiti n'utubabi twahungutse turasasa boshye umuteguro no kujya kwicara mu kanya imitima ikaganira ariko reka mbanze oya Batamuri banza wicare gato turuhuke iyi mvune y'imodoka turi ko nawe ushaka gukora ubutaruhuka nk'umutima araho wibeshye se sindi mutima w'urugo sheri ariko wumvise igikuta ako kambizu ni igihano kubera igikutumaye igihano cyawe ni cyiza cyane ubutaha nongera kumpa igikuta nzaguhanisha kugufungira iminota 30 mu gituza cyanjye uzajurira nzajurira nyine usaba iki igihe kinini kurugaho jamani ugiye gusasa hariya shashese kandi oya reka gusubira amashema ntawundi ugomba gusasira umugabo wanjye wose tuje kuryama ikinyabwoya kikakureka aho cyaba kimvangiye kikambiriza ikiruhuko cya buki ntumva se ko ninjiye mbere wavuganye n'abakira baza kuruhukira hano
ndabwiye ko tugiye kubanza kugera hano mu cyumba none ndasubireyo tuvugane kuri gahunda yacu nuko bazajya batwitaho si batamuri ko nafunze inzu harya mu gikoni ho wahakinzera tumva nabyibuka sha nahakinze ngiye ndabyibuka kuko neza no gutsikira ku kabaraza mpava ahubwo ariko bibagiwe se shema karame se bite gutambwira ko nabona rwarufunguzo ruri hakarahure kameze nk'umutima eh leba neza ubwo ntubuza aho rugobetse mu mifuka y'igikapu cyangwa mu gasakoshi kawe umuryango w'inzu mu gikari urarangaye nokuri habwo afunze baba data wabyaye we ndasubirayo shema wishyira musukari nyinshi tuye ko tubise twinshishari nari ngize ngo ugiye kongeramo indi Shashiri kirashyushye banza ngohoreze oya nta kibazo rwose ndihoreze shawe tonda rero ndashimunwa ikambabaza suko gishyushye koko wakireka kigahora hano emera karame gusa urumva umerewe ku mutima wawe sha ndumva hatuje hatuje cyane mbese sinabona uko mbisobanura Byiza rwose kugira tukigera hano ukavuga ko utakinze nabona guhangayitse nagira ngo bizatuma uruzinduko rwacu rutagenda neza uko narwifuzaga sha aho ntubeshye iyo tutigira inama yo gutelefona Megabo ngo atubwirire gasore ajye kuturebera nari gusubira yahari tekereza iyo tutabyibuka tugasanga ibintu byose babisahuye ewe ko bari ko badusubije ku isukara ceceka ibaze nawe ari amajyambere yose bakikorera twizere ko Migabo yadutumikiye ariko harya wongeye kumutelefona uramubura nagerageje inshuro nyinshi ngo mubaze niba yabwiye gasore numva telefone irafunze byari byose yaramubwiye ariko naho ubundi sheri ndakumva kuba waragize igitekerezo nk'iki nyuma y'ubukwe bwacu rwose wagize neza cyane cyahoze noneho ushobora kunywa sheri sheri uzi ko twibagiwe ku buzima bwacu twari twabyibagiwe ku buzima bwacu mukuru turyoherwe ntabwo ndi semera karame urumva koko hari ukuntu ntari gukuzana ahantu nk'aha tuje nyuma y'inzira y'inzitane twanyuzemo ese ko numva igira imwe ra wageze ute inzira z'inzitane mbega ibigeragezo we ariko batamuriye karame uribuka ijambo nigeze kukubwira igihe imiryango yacu yari imaze kumenya ko dukundana shaba mbwiye byinshi bimpumuriza ntabwo byose nabyibuka sheri ibuka nkubwira ntikugeragezwa mu buzima ni ibisanzwe ikibi ni ukutihangana shema ibyo uvuze ni ukuri pe iyo tutagera kwihangana ubu ntituba twicaye twitwa umwe sheri nta cyiza nko kurwana urugamba nka ruriya rwose ugatahukana insinzi nk'iyi ariko rero shema nubwo dutahukanye insinzi hari urundi rugamba rudutegereje ababyeyi bacu dukwiye kubumvisha ko ibyo barimo bidakwiriye batamari narwo tuzarurwana kandi tuzarutsinda ndakorana icyizere sheri kugira umugabo nkawe ntako bisa rwose abagore nkawe se shaka kuri iyi si ya rurema basanga hangahe noneho twese twarasubijwe cyane ariko sheri karame hari ikintu gikomeye tutaraganiraho ikihe ntabwo twigeze tuvuga ku mibanire y'imisozi yacu yombi shema karame reka ibyo tuzabishakira umwanya wundi ndumva icyo atari cyo gihe twanaboneraho tukavuga ku by'umugereko kuko mbona hari aho ibibazo byaho bijya bihorera n'iby'iwacu ko nibyo wa mugani n'abashyize hamwe
wanjye agomba tuzuruko.